Radio umwe umunsi kwa kabiri tariki 21 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023. Kwa twinjiye umunsi joza radio umwe n'ubundi nko kubisanzwe duhita dusimbukira mu karere k'imirwano. Aho intambara zikomeje mu hagati ya FARDC na RDF M23. Kaba intambara zituma kubona ko rimo zimo kugenda zihindura isura. Aho uyu munsi wa none intambara zari aho bita za karenga zerekiza King. Aho imo bigaragara ko RDF M23 barimo kugerageza ngo barebe ko basatira sake bamutse za kibirwe ariko bikarimo kugenda binanana cyane ko tubona ko FARDC n'ubundi kirimo kurwana defensive ariko bazarendo bakaba bakomeje gukontrola cyane ko tubona ko FARDC yo yinjiye mu rwanda ibonye hari ibintu bikomeye cyane yo RDF izanye mu musaba ukomeye nibwo tubona FARDC izanyemo artillery kazana moza skoe zikaza gupushinga kugira ngo wazarendo batagira iki basukuma cyane ntambara yo kabikomeye cyane mu byo tumutunya tubona ko harimo habura ya ntandaro tuvuga Kagame akaba afite muri gahunda kagomba gufata guma kugira ngo pushinge FELIX TSHISEKEDI kuganira ariko nkuko mwabyumvise mwino weekend umuntu bita FELIX TSHISEKEDI fati beto ikintu cyose imbere y'abafana biwe bwemo yamaze yavuze ati njyewe na Kagame nta mishyikirano izigira iba twaratandukanye twacanye uwaka ntacyo nzavugana nawe Felix yagiye kuravuga ati njye na Kagame urubanza rwacu mu ijuru kandi Imana izaca irebe ninde wari uri mu makosa yumvikana mu byukuri kandi koko igihugu cya Congo nta kintu kibi kigeze ikora u Rwanda kugeza n'ubwo Kagame bamuhaye byose amazahabu amadiyama ikintu kijyanye na za korta bakamuha indege z'ibigukorera muri Congo nta kibazo bakamureka ziriya za MTN ukorera mu burasi muri ko muri za kivu zombi nta kibazo ariko agashaka kwabira byose ariko akaba umuntu akufacha ese byose bimenamo isupa imena menshi ishaka kuvuga ati nibi ngibi twe twaguhaye turabikwambuye abyo bajya bavuga ngo wa mwana ukunda kurashya imigeri iyo igiye kigeze ntamenye yuko agomba kubana n'abandi bana bavukana cyangwa baturanye abura nibyo bare bamuhereje niko byagenze no mu byukuri Fati mu kwiyamamaza ikintu ati njye na Kagame nta mishyikirano nta naha tuzigira duhubirira umwe azicundi atari ku icyonzi cyo nuko urubanza rwacu ni mu ijuru Imana nayo izamenya nimba njyewe Felix ari njye munyamakosa cyangwa Kagame ari umunyamakosa ubwo mfite ashatse kuvuga yabwiye abakongomani ati ntimuzigire mutekereza ko hari aho Congo izigira yicara n'u Rwanda kugira ngo banegosiye kubaha kivuzo ntabwo bizashoboka ibyo bintu babikoze ku bwa Kabila kandi ku Kabila nta wana murenganya kubera ko bari bamaze kwica se bamushyiraho iyo bashaka bari gushyiraho n'undi Kabila ikindi yari afite nta choice yari afite nibakabarebe iriya myaka 18 bayoboye kiriya gihugu yakabaye bikomeye bigaragaza ko mu by'ukuri Congo yiteguye byose kandi kuba bimubajije kuri France 24 na RFI yaravuze ati indege zirahari byose birahari abasirikare bahari ibifaa birahari ibintu birateguye cyane njyewe na Kagame tugomba guhangana utsinze undi akubaho undi Felix ati njyewe urubanza rwanjye na Kagame ni mu ijuru Imana ikazadesida ninde munyabyaha byumvikana umunyabyaha arazwi ntabwo tuzajya ku ruhande ibyo byose byo byerekana ko ya ntambara turimo tuvuga irimo yerekeza agatanga ariko imiryango mu Rwanda ikomeza kurubura abana babo aho barimo no kubuzwa kujya gushyingura noneho bitakemewe turimo turabireba ariko za Facebook zabaye rwese ni pisa hose abana benshi turimo kureba bavutse muri zikendi 1994 kujya muri 2000 niyo barimo kugwa muri za Congo hari ariko bana ari ugasanga nta wa Kagame urimo nta wa Mubarak urimo nta wa Sonde wakabare urimo nta wa nyamvumba urimo nta wa buraba generali bose mubona nta numwe ufite mu mwana muri bari n'abana ba rubanda mu kwereza hariya kugira ngo ugiye utwikona za skoi ariko ikabibona ko noneho babaye benshi cyane n'ibyo gushyingura noneho barimo kubwira ababyeyi ngo mwatinze kuza ngo musanga twarangije kumushyingura ariko wareba ugasanga n'indi imwe bagumya bereka abantu kuko ni byinshi bituma ace kandi abatanaje kubera ko nkabari abicwa na za skoi ziba zabatwitse zabatabatabye ntabwo barimo kugwa za masisi bashobora no kubona uko babazana
nkeka ko bagiye kuzajya bagira imva y'igisimbolike ababyeyi bakajya baza bati mwatinze ariko mushyire indabo hariya n'undi uzaza ejo n'undi uzaza ejo kuko ibintu biteye ubwoba kohereza abana bakajya kurwana ariko badashobora kuba proud y'uko bari mu ntambara ibi byose nyuma yibona ko ari za ntambara tuvuga kandi twababwira batigeze bemera twababwiraga tuti njyewe nabivuze inshuro nyinshi Kagame wakwirukanye kaba ari nka kugira inama kugira ngo uzasebe ni imbere mu ntangiriro bariya ba koloneli ryarasa yari akiri majoro akiri inyuma y'ibirunga hariya za rwerere mutura barimo gupanga kwinjira za rugari na ngo binjire za hariya mu kigo cya gisirikare rumangabo ibyo byose twarababwira tuti mwa rwose ko ino ntambara mutazayitsinda umuntu bita faci yarangije kubitegura n'ibiki byose ariko no kubona ko faci yabakuruye mu kibuga cy'imirwano abakurure mu kibuga cy'imirwano ariko kubona ko igihe agiye kwataka noneho kigali mu by'ukuri variante bandande niko tuzavuga bafite ibibazo bikomeye cyane kandi ntawe utarimo kubibona ni ibihe bikomeye cyane kandi ukomereye abanyarwanda bakomeje gupfusha abana babo hari abadamu bakiri bato bakomeje gupfakara hari impinja bikomeje kuba imfubyi ariko ibi byose nta n'ubivuga byibuze ngo tuzamenye ngo umwana yapfuye arimo kurwanira igihugu abana barimo barapfa barwanira umugabo kugira ngo ageze mu birombe bya rubaya ashobore kugeza aba imperialist n'abampatsi ibihugu kugera muri capitale mondiale di corta ariko ibi byose nkeka ko ntacyo bizamarira abanyarwanda nabo bose barimo kubiruzinga uretse kuzagira abapfakazi benshi n'imfubyi nyinshi cyane zari zinasanzwe n'ubukene abantu bari bisanganiwe izi ntambara twarazamaganye murabizi abanyarwanda abanyarwandakazi twarabibabwiye ariko ngo umugabo abwira ko ari umusezero dogere ngo iby'intambara icyo abiziho faca amubwira ati ku ntero iki gihe noneho ni ukwiyahura barake ngo ubungu bazamanuka na Rwandeya ngo bakurikira kandi ngo bagane uko ibabyina insinzi ngo abamotari ngo ntacyo bibatwaye ariko uyu munsi wa none umuntu bita Barake ntushobora kumubona hari ibyishimo bigenda byitambuka rero hari Kagame bavuga ati abana banyu barimo baravuga uti umuti ariko tukaba tubona sikoyizi bavuga uti umuti bakagaruka ari imirambo abashoboye kuza ahubwo abo ngabo ni aba hafi za Kibumba hariya kuko aba ari inyuma ya Kibumba za Rucuru ntabwo imirambo ipfa kubageraho keretse abana bazwi abari za Masisi hariya sikoyizi bazarangije kubatabata babyo umuntu akuna koroje ya Kongo ari ijya no gushyingura rimwe na rimwe habereye imirwano ibyo byose kandi ibibazo turimo tugenda tubona ko abantu bagaceceka ariko abanyarwanda nabo munikaze mutekereze ku ijambo rya Fatou Kinshasa ati urubanza rwanjye na Kagame ruzabera mu ijuru ku ino si nta n'umwe uzongera guhura nawe niba atarashoboye kunyica ubwo ninjye nzamwica ariko urubanza rwacu mu ijuru Imana izamenya ngo hagati ya Kagame na Fatou ninde mukriminere ninde munyabyaha ibi byose ukabona ko mu by'ukuri nta ndimo kwerekeza uretse ko ariya ntambara twabwiye ikarundura igiye kuba kandi bikaba bigaragara ko nimba urebye perte ziri mu bana b'abanyarwanda barimo gupfa barimo kugira gute FARD zitazararwana aka kanya na none ni wazalendo b'abaturage birwana noneho bakirwa na zino ntambara FARD zishobora kuintervene ibonye ko Kagame wenda yapanze bya bitero yinjije abantu benshi nibwo sikoro ziza zikagabanyamo ariko mu by'ukuri FARD ntirakoresha na kimwe cy'icumi ku bikoresho bafite intambara bateganya kurwana kandi ukayibona ko Faci afite gahunda ndende cyane bagabo ba Kigali bakonje bo barabizi ziriya ndege amasukoyi batazi zaguzwe mu Bushinwa mu Burusiya batazi ziriya za drone zaguzwe muri South Africa 38 zanyeje kugera muri Congo hari zino za CH4B zaguzwe mu Bushinwa ziriya ni karaha ku butaka zo kuri Kigali barabizi icyo bizakora hari amarikobutire tutazi hari amatanke tutazi hari amajipi 2400 burende ibi byose Kagame arabizi neza ku munsi bishobora kuzambuka azaba ari disaster ku gihugu cyacu ariko ukabona ko muri bya bifobagana by'abajenerali n'abakoroneli n'abamajoro n'abakapiteni barimo bareba nk'ibihore umugabo aranze abajyanye mu ntambara ariko yarabivuze mu by'ukuri nuko abanyarwanda bo batumva Kagame yavuze ati abari hejuru y'imyaka 50 nta n'umwe uzabona mva ku butegetsi n'abari munsi y'imyaka 10 kuri 40 ntabwo bazamara bava ku butegetsi hari abibwiye ngo arimo yabwira abanyarwanda reka da yabwiraga bariya yise bifobagana abari hejuru ya 50 ni ukuva ku bakoroneli n'abajenerali kuzamura yavugaga abari munsi ya 40 n'imyaka 10 ni abamajoro n'abakapiteni n'abaretona nabo yavugaga bikwereka ko mu by'ukuri ajya kubita ibifubaganye n'abitegereje asanga nta mugabo wavamo ngo akubite kudeta cyangwa mu kubite kudeta aramira igihugu ibyo bikwereka ko abagabo bose yabitsemo ubwoba baba bajenerali kenyege baba bakoroneli kenyege
aba kapiteni cyenyege ba majoro cyenyege abadepite b'ibiduma bibiragi abasenateri b'iduma bibiragi ariko ariho buri munsi njye mbabwira ngo wiringira inkumi mu nzu bwacya ijya gutamaza Kagame na FPR kriminalif nze kuvuga ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma rwanda yayitsinda akaba marisha yayitsinda agapfukamira abo bari bahanganye kandi nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR Kagame na RDF Kagame n'intore ntore kazi zirwa zimushira ishinga mwizi polisi ziziwe diabolique ufitanye urubanza kandi hari icyo abanyarwanda bazabaza ntore ntore kazi hari icyo amateka azababaza izi ntambara twarazivuze iyo bumva ibyo komanda France yababwiye bano bana ba rubanda barimo gutwikirwa hariya aba bakobwa aba badamu bakiri bato barimo gupfakara aba bana bakiri bato barimo kuba imfubyi ntabwo biba bigeze hari ariko ngo isuri yabira byose ikabura na duke yari ifite ibi byose twarabivuze mu Rwanda aracecuke bazamera nka Aryangombe nyina ngo aramutegereje ngo bari bategereje ngo arayitahana bamubwiye bati umuhungu wawe imbogo yamwirengeje atarayitahana n'abanyarwanda nabone ko bameze ubu ngo hari abaryamiye amajanja ngo Kagame ngo aravanamo goma noneho banegosiyetinga rubaya bayisubirane noneho ya mafamiye yabo agaruke ajye gucukura b'abamiliyarderi nk'uko bisanzwe batitaye ku bana ba rubanda bahagije ariko ibi byose ntibizakunda kuko ufashe yavuze ati urubanza rwanjye na Kagame ni mu ijuru Imana ikazareba umukriminel umwicanyi n'indi ariko ku inosi Kagame umuntu utafashe yavuze ko ntazahurira na Kagame umwe azica undi ati nyuma yo kugerageza kunyica byaramunaniye ubwo ngubwo ni njye nzamura okay kirumvikana Kagame nafashe umwe azica undi ariko se feasibility iraga nayo ko bamutangiye ataragira n'ingabo cyane cyane ko ifasha ubutegetsi ari Kigali iyobora bakaba baragerageje byose bikanga kugeza ubwo abana ba generali mu rukore bafungiye ibikinshasa kubera bari mu iyo mission yo kuzamwica kugeza ubwo ibirozi byavuye muri francophone kwa muri Louise mushiki wabo bakabifata hari ibindi tentative d'assassinat zagiye zikorwa nyinshi cyane ariko zagiye ziba deruwe ariko ibi byose nkavuga ngo abanyarwanda nyarwanda kazi muracecetse ari ku munsi siko izabasuye nkeka ko bari abajenerali bazavuga muracecetse ari ku munsi ziriya CH4B zabasuye bari abakoloneli bazavuga ndakeka ko umunsi ziriya CH4B zabasuye abadepite n'abasenateri bazavuga kandi bizaba biruta ureta ibi byose twakomeje kuvuga ariko ba bantu Kagame yavuze ngo ni bifobagane arabizi neza ko yangije kubita ibifobagana ba bantu nk'uko bavuze ati turabadeformata tukabashyiramo ibyacu bakaba nk'ibihwi nini ntihagire utekereza n'uko yarokora igihugu sikwenezi basura muzamenya kuko ayo yababeshye muzamenya ko mubaraka yababeshye ese ubundi bamubaraka bari he shefu d'etatmajoro ari he ngo atubwire aduhe konti landi aho urugamba rugeze wamuvana hehe yabare bari hehe wamuvana hehe uwo muntu usigaye wageze urubanza urugamba n'umuntu bita sikoviya ngo niwe wahindutse mubaraka niwe wahindutse umuvugizi wa RDF niwe wahindutse bakabareba ariko byose nkamuvuga ngo ngiye abagabo babuze abagore baba taking over niyo mpamvu ubona abasikovi ari bo barimo kuvuga amacumu ba bagabo bajyaga babeshya ngo insinzi ngo bazi ngo bagenda na Rwanda yo kugaruka babyina insinzi ba Mubaraka babakurahe bakabarebe babakurahe ibi byose nabyo tugaruka tukababwira ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi ibi bintu mugiye kurura igihugu nkeka ko ni bibi ariko haracyari umwanya wo gutekereza ikibi kiruta ikindi byibuze ntikize tukireba banyarwanda ushobora kuba mutazi intambara z'ibihugu ku bihugu mwirefere abenshi babaye uganda barabizi ku bwa Idi Amin hari abanyarwanda bari hari nkeka ko bariya bantu z'ababizi bose aho bita barwahama bari muri zirya ntambara ubwo Idi Amin yashatse kugerageza gutera Tanzania atera Nyerere nyine yaramwe baramwe baramutuka kuko byageze mwarabibonye
agiye kumukubita umuntu bita Idi Amin yafashe akaradiyo yinjira muri helikopta abwira Mariya Mungu ati genda organizinge abasirikare ngiye jinja ndaje kaga exactuma ni senari imwe na Kagame na Kongo aho ubona yakomeje gushaka gusuzugura no kumva ko ngo azagenda agakubita faci faca kamwe wari kubona ko faci yagarukanye ubukana bukomeye Kagame azamera nka Idi Amin neza neza kuko barimo barakubitwa tubireba ariko ibyo kuri kumvira n'imitegura biramuka bibaye zaba ari apokalipsi ku gihugu cyacu ariko nkavuga ngo banyarwanda banakazi mureke ibyo guceceka mutekereze kabiri mutekereze gatatu mumenye ko iki kiri mugiye gukururira abanyarwanda already murimo murabibona Kanombe muri bisi ama hopitali ari bisi ariko bariya mubona ni kimwe cy'ijana cy'abana baba baguye hari gukora umutsi babona kuko batabwe na za sikoyi n'abaye mabombe ntabwo mubona abanyarwanda ko hari ibibazo bikomeye aho dukomeje kuruzinga aho dukomeje gupfusha ntihagire uwurira aho dukomeje gupfusha ntuhamagare umuturanyi ntugire gute ngo baze kurira kugira gute ariko ukabona ko mu ma Facebook bya Facebook zabaye rest in peace abana bavutse muri 1993 kugeza muri 2000 nibo barimo gupfira muri Congo kugira ngo Kagame na iyo bakorana na mafia za imperialiste n'aba matibu kugira ngo bagere rubaya kujya kwiba Kongo ariko ibi byose ukabona ko Britannia gukunda akaba ari intambara nkiga ko abanyarwanda bazagiramo ibibazo ariko ngo mvuga ngo ntore ntore kazi ibi byose mu biraba mucecetse mu murarebuzwa mu muragira gute ngo muriteguye ngo hari ikigomba kuba ngo hari ikizango azakora kantu niba ubundi nuko byagenze ngo hazakora kantu hazakora kantu amatora araba bazakora kantu bazakora kantu Evariste wa perezida Kagame gufata ubundi bamunaniye na Kongo niko bizagenda kandi iyi kigaragara cyo nuko intambara yo mwarangije kwitsindwa ariko tubaje nuko byose twabibabwiye kuri radio umwe nta dukore ibiganiro twababwiye uko intambara yari ipanze byose mwanga kumva ngo mura wa Cesar Dogue et voilà mugiye guhindura igihugu cyose abapfakazi mugiye guhindura igihugu cyose imfubyi kandi mubibaje mibi byose nuko noneho mu Rwanda ngo baci ibigo by'imfubyi izi ntambara zigakomeza kuri time zirimo u Rwanda rugiye kuzaba urwa mbere mu bihugu bifite abapfakazi benshi n'imfubyi nyinshi kuko izi ntambara zitwara abasore basize aba girlfriend basize aba fiance basize abagore babo basize ba mama babo ariko ibi byose ukabona ko n'indi mwana w'umujenerali wagwa ku rugamba hari bamurabohereza n'abajenerali bose bo mu Rwanda tugiye gutangira gukora lisiti tugiye twerekana buri bajene mu Rwanda bose abana babo bamuhereza muri Canada Amerika n'i Burayi bose barimo baraza bose ni conference ya francophone igiye kuzabera abasore bo muri francophone igiye kuzabera muri za Ottawa Quebec hariya za gatino muzaba mureba bazabona bya bindi bivuga bizahurira hari uzaba mureba bazabona amavisa n'abana bategetse barimo guhungishwa babene ingofero bajye gupfira bariya bagumye babone ibyo basahura n'ibyo bagira gute babinjize mu bwo bwicanye kandi bazakurikiranwaho nyuma y'izi ntambara zose ahubwo bavuga ngo abanyarwanda n'abanyarwanda kazi nyuma y'ibi byose Kagame na FPL dufitanye urubanza kandi buri mujenerali wese atira intambara nyuma Rwanda yayitsinda akaba marishari yayitsindwa agapfukama agasaba imbabazi abo bari bahanganye ibi byose abanyarwanda muzabibonesha amaso nabi babwiye igihe kirekire hafi imyaka ibiri ariko ngo nabafeze yodogeri ariko ibi byose tuzareba ninde bari mukuri tuzareba umwanzi w'igihugu ninde n'uwaburiye abanyarwanda kugira ngo bahaguruke bacane ku maso ikibi kitaza batikurira ikibi bakireba cyangwa n'uwababeshye ko bashobora kuzajya kurya iby'ubusa ariko batazi ko iby'ubusa bihenda kandi bihumye amaso nimwebwe mwumva kandi mutekereza nimureka ikibi kikaba ibi bizabikurikira nabyo nipapo tugomba kuzabyirengera nk'abanyarwanda kibaje nuko agatsiko k'abantu bake badesida ariko icyo twita ingorane cyangwa amakuba akazagurira abanyarwanda muri rusange murakoze mwari kumwe nanjye François Mupimi ku buyobozi bwa radiyo Ubumwe n'aho butaha kandi mukomeze gutekereza ku kibi kigiye gukururwa na Kagame na FPL ku Rwanda rwacu kuri gakondo yacu murakoze.